Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo waye ikaze muri aya makuru. Mbona yuko mwanya wo kwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Shakira ukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kamonyi ahagaragaye umugabo yambitse isura ya kinyamaswa kiyambura kimuntu, aho yashatse kwica umugore we amubazeye ariko abonye bitemeye yifashisha ishoka. Gusa none ibyakurikiyeho bikaba byarijeje abagiye batandukanye, ariko none inzego z'ubuyobozi zongera gutungwa agatoki n'abagiye batandukanye. Mbese uyu mugabo w'inkoramahano wagaragaye mu karere ka Kamonyi yaba ari muntu ki? Mbese yaba ari nde? Mbese ni iki inzego zigiye zitandukanye zaba zatangaje nyuma y'uko mu karere ka Kamonyi hagaragaye ibidasanzwe? Kumara natwe uyu munsi ariko bikone kudutera inkunga, ureba handitse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi ntazana akazugirwa kandi urabemeje kuzahorana natwe kandi kuzahorwa mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahemo gutegwa no kugezaho ku bukeye n'uko bwije. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'inkoramahano yagaragaye ku Kamonyi. Nubigiye kuba ikaze kuri mwese muduhe mutwaye ko mudukurikiye, ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira soko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rugarika, aho ngiye kumvikana ibisa nk'amahano. Inkuru yatumye benshi mu babyeyi bakuka ibikoba ndetse abandi amabere akikora batonsa. Ni nyuma y'uko umugabo udasanzwe, umugabo yambitse isura ya kimuntu, agaragaye muri uyu murenge wa Rugarika mu kagari ka Kigese, umudugudu wa Mibirizi, aho yagaragaye akora ibikorwa bya kinyamaswa, iyicarubozo ndetse n'ibindi. Ni nyuma y'uko ajujubije umugore we, ariko none nyuma y'uko azanye umugore afite imyaka 16 akamurera, bikarangira babanye. Nyuma gato aza kugenda mukora iyicarubozo ryajeje abagiye batandukanye. Uyu akaba yitwa Kizimana Jean Bosco, ukurikiranyweho cyangwa se ukekwaho gukora amahano ateye ubwoba. Benshi bakaba bongeye kugira ubwoba kubera uburyo uyu mugabo yaje kugaragaraho ibyo benshi bise amahano. Mwiza Shariroti, umugore w'uyu mugabo wakorewe iyicarubozo ku buryo bukomeye cyane, nyuma y'uko bashakanye maze yatwita inda ya mbere, akamubwira ko iyo nda atari ye ndetse ko iyo ngiyo ari ikinyendaro, niko kujya amuhoza ku nkeke amukubita ku buryo bukomeye cyane. Gusa ngo agitwita iyo nda ya mbere akaba yaramushoreye amujyana kwa muganga, i Nyamirambo amukuzamo iyo nda ku ngufu. Uwo mwana bamuvukije ubuzima gutyo, hejuru y'uko umugabo we yari yaje yasinze avuga yuko uwo mwana atari we. Niko kuba umwana avukijwe ubuzima gutyo, umugore arakomeza arihangana. Gusa bakomeza kubana mu makimbirane, agenda amukubita umunsi ku munsi ndetse ntatume anaguheka. Ibintu byatumaga hanini biterwa n'inzoga kandi ntandura byose bakavuga yuko iterwa n'inzoga, nyuma y'uko yashatse kuba yamukorera ibyamfura mbi. Gusa uyu mugore akomeza ashinyiriza akihangana. Igihe kimwe rero ubwo yarabonye arutse cyangwa se atangiye guceragura, nanone yavuze yuko ashobora kuba atwite inda, niko kuvuga yuko iyo nda noneho atari umujyane kwa muganga, ahubwo ari buyimwe kuremo ubwe kuko ari bufata icyuma akamubaga iyo nda akaza kuyikuramo. Umugore mu kubyumva uyu mwiza Shariro tubwabura mutaha, ariko abura aho yarigitira no kuguma aho ngaho. Nibwo umugabo yatashye yasinze yaryajije icyuma ku buryo bukomeye cyane, niko kuza mu nzu. Muri iyo nzu kandi hakaba harimo umubyara w'uwo mugabo, uyu Hakizimana Jean Bosco, yareraga aho ngaho kuko yabaga mu urwo rugo. Nibwo abonye yinjiranye icyuma gityaye, undi arasakuza. Gusa ashakuje agisubizayo, niko yakwikoza hanze azana ishoka. Mu kuzana ishoka aza yayikinze inyuma ye mu mugongo, undi abibonye avuza induru, uyu mugore asohoka mu nzu yirukanka. Benshi bongera kumva akaruru muri ako gace, gusa none banga kujya gutabara kuko uwo mugabo ngo ubusanzwe ari igihazi, kuko nta muntu n'umwe ujya upfa kuba yamwegera. Uyu mubyeyi kandi mu mara menshi n'agahinda akaba asaba ikintu gikomeye inzego z'ubuyobozi ngo kuba yarenganurwa cyangwa se ibindi. Ni nyuma y'uko wamukoreye ibisa n'ibyamfura mbi ndetse bakamwica iyicarubozo, uyu akaba umubyeyi w'abana babiri, aho kuri ubu ngo arimo kugenda abundabunda kuko yaje guhunga runo rugo ajya kwa musaza we akaba ari harimo kubera. Uyu mubyeyi akaba yifuza ko yarenganurwa ndetse akaba yahabwa ubutabera, dore y'uko ngo iki kibazo
guhera kwa mutwara sibo mudugutu kagaye ndetse no ku murenge ngo bakizi kuko n'umukuru umuntu cyangwa se umunyamaganga cyangwa ikuru w'umurenge yugarika yagiye ahaza ariko bikaza kurangira nta kintu gikozwe kuko yagenda akavuga yuko azabikurikirana aho mudugudu barabizi ibintu uyu mugore akika ko ashobora kuba arimo akagamba cyangwa se ashobora kuba afite ibyo atanga mu nzego z'ibanze bityo ngo akaba adatabwa muri yombi kandi ngakora amahana agiye atandukanye ibintu uyu mugore ahamya yuko yakwiye kuba yarenganurwa kandi inzego z'ubuyobozi zikaba zamurenganura uyu kandi uhora bundabunda avuga yuko agendana n'abana be babiri bakayemo kurushya musaza wabo ndetse kurungu bakavuga yuko ari ibintu biteye ipfunwe gusa navuga yuko kugira ngo aze kwicwa cyangwa se abana be ngo basigare ari imfubyi yagenda abundabunda aho abonye ariko akaba yakwirirera abana gusa agakomeza asaba inzego z'ubuyobozi kuba zamuha ubutabera ibi kandi bikaba byatumye bamwe mu baturage bagiye batandukanye bongera kurya karungu abandi bongera kwemeza ko iki ari igikorwa cy'abanyamanswa ni nyuma y'uko uyu mugore agiye akorerwa iyicarubozo gusa mbere gakaba yarabicecekaga gusa abaturage bakaba bongeye kurya karungu abandi bavuga ko iki ari cyo giye kugira ngo uyu mugabe aba yafatwa atabwe muri yombi aryozwe ayo mahano yaje kuba yakorera aho ngaho mu karere ka Kamonyi nyuma y'uko uwo mugabo kandi ngo bikekwa ko yaba acuruza n'ibyobyabwenge kuko nta muyobozi n'umwe ujya umuvuga cyangwa se nta muyobozi n'umwe ujya igira icyamutwara kuko bigaragara yuko ashobora kuba abaha akantu ibi kandi kabyagarutswe n'abantu bagiye batandukanye abaturage batuye hano kandi bakaba bariye karungu basaba inzego z'ubuyobozi kuba bagira icyo bakora ni nyuma y'uko ngo bagaragaje yuko uyu mugabo atajya ahangarwa n'uwari wese ibintu bikomeza bisunikira bagiye batandukanye ko uyu bibaye ngombwa bamwifatira bakamwihanira bakaba bakeyeho kandi uyu Hakizimana Jean Bosco ashobora kuba acuruza ibiyobyabwenge bityo ngo aribyo byamumaze ubwoba cyangwa se ashobora kuba afite ibindi bintu yishingikirije kuko nta muyobozi n'umwe ujya umuvuga cyangwa se ngo agire icyo yamutwara ibintu bemeza ko ibi ngibi nibidakurikiranwa uyu mugore ashobora kuzicwa nyuma y'uko bagerageje kuba bamwicisha ishoka bikanga bakagerageza kuba bamukebesha icyuma cyangwa se ngo bamukuremo inda bakoresheje icyuma bikanga benshi bakaba bakomeza bemeza ko uyu iyi nshuro ariyo ya nyuma kugira ngo atabwe muri mbi cyangwa se bazumvikane inkuru mbi cyane inzego z'ubuyobozi tukaba twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarika gusa inshuro zose twagerageje tukaba bitegereza bidukundira gusa none tukaba twagerageje kuvugisha abayobozi bo ku karere cyangwa se umuyobozi w'akarere ka Kamonyi ngo twumve icyo atangaza kuri ikibazo niba yaba akizi cyangwa se atakizi gusa nawe ntibyaje kudukundira tugerageje kuvugisha aho mu nzego z'umutekano cyangwa se mu rwego rw'igihugugenzacyari RIB nabo ntibyaza gushoboka gusa amakuru ahari kuri ubu ngubu nuko uyu mugore yamaze kuba yageza ikibazo cy'imu rwego rw'igihugugenzacyari RIB kandi kuri ubu iperereza rikaba rikomeje ni nanga ka idusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira shakira ukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda